Rwanda iteye ikibazo iyo miti ntabwo cyaguzwe muri Crystal Venture cyaturutse mu gihugu cya East Africa aho bavuga yuko Crystal Venture imaze guhomba igihombo cya miliyoni imwe z'amadolari cyangwa se miliyoni imwe n'ibihumbi ijana by'amadolari mu mezi atandatu bavugaga ngo amezi atandatu barashimira ko umutungo wacunze neza utuze neza nako ngo umeze neza nibwo icyo gihombo cyaba bavuga ko rura nubwo ngo yaba yaratanze ibihano kuri iriya MTN iyo feya za MTN ngo ushobora kubona icyo gihombo bagiye bakavuga ko inyungu bari bafite ngo ya miliyoni niba ari magana atatu mirongo itatu aho babyibutse ari u Rwanda burari Rwanda nayo yahombye itatu n'umunani ku ijana atutaka niba ari atutaka nawe imitungo yari afite mu Rwanda muri Nigeria hari ikibazo ekonomi mu Rwanda bitagaragarira buri wese ariko kigenda kihishuza iyo ubonye ikinyamakuru cyo mu Rwanda gitangiye kwandika The East African bikandika New Times bikandika hari aho bigera ugasanga na none parlement y'u Rwanda iragiye igatangira kwandika etimaje mu magambo ni makeya menshi ibi nashaka kugira ngo ubanze nange mvuge noneho nabwo umwanya ugire isoko kuri ibintu bya ekonomi ndetse n'umutungo wa leta ihereye ku byo muri Uganda yavuze ejo muri Uganda murakoze Bwana Jean Paul ko musobanuye birumvikana ibintu by'ubukungu bw'u Rwanda byo biri muri Uganda yatanze imbere y'abadepite n'abategetsi